Devo iki niba atari kibadashi ibi ni ibiki? Ni imihango. Genda. Yasa yangiri he? Ski. Amara nagasa. Yango babone ko nigeze kuba pasiteri. Ewe data we korowani yose narayimize. Anga rwose mfite n'itorero mu Bugesera. Ewe utuntu badusiga badufunze se cyangwa baradufungura? Badusiga badufunguye. Ahubwo se ko muruka koga mu kwa munane akanuko ntabwo kabageraho ra. Devota. Ariko shaye ngo hamagara kabiri gatatu kanga utari kumva uri kugira ngo nzane mikoro ko mambuze. Gakobwa ko kananera. Wina. Ndaje ariko. Niki? Yeshe, waje witaba neza. Warorowe wararezwe. Nararezwe. Ahambe. Genda mu cyumba cyanjye uzane parufe bitere humura. Gira vuba. Okay. Nyaruka. Gakobwa karankereza n'ukuri kw'Imana. Ahubwo si umuzungu ko nabonye yaratumiye n'abaswayiri mama nkaba nta giswayiri nzimana yanjye biragenda bite ngo hagati naziko amashuri niza arabire nabwo nayize ndikuragira inka nkandagira bitabo haraho tutazinjira izi nkweto kandi se ko nzeruka kuzambara kera ziracyankwira ay gatata zikunuka barahirwa ntibambire ngo nkuremo inkweto bahita bose barwara mu nda. Urayizanye womereza gicucura ariko uri muzima. Iyi ni parufe ni sabuni ni parufe wagicucuye kari sabuni bogesha mu ntoki. Iyi ni parufe amaheruwe enda subizayo zeze twonga subizayo geruzane imwe isongoye ndende maheru kandi ndagukubita none siri nkahe iri hejuru y'akabati amujyana iki bikariso byawe iri mutuku imwe bisongoye bifite agatwe kameze ukuntu kiwerera Devota nzamwiyicira ariko nk'umukungu uzashaka Devota sibyo kumuragiza amasengesho naho ubundi yewe nta minsi ibiri uzaba niyo wavugaga ntureba se amaheru kareko aka gacupa kari urushinge ku buryo utakabonaga kutoga kwawe ntukimenya isabune na parufe kubitandukanye. Genda bugiye koga gira vuba kuko gafite amaga wagira ngo isafura batekeramo ibishyimbo bugiye kwitubana. None se ndoga gute nta sabune dufite? Oke nta sabune hari yo koga ya koga umunyu.